Igitangaza, nyuma y'uko Action Driving and Language School ibaye indashyikirwa mu gutanga ubumenyi ku isi hose, ubu rero twabashyize igorora, twabazana ishami ryacu i Remera, ahateganye na feruje zo mu Giporoso, mu nyubako nshya ya Sar Motor. Ngwino wigira indimi nk'uwavukiyeyo, maze ubone permis na provisoire mu gihe gito. Si ibyo gusa kandi, Action Driving and Language School tubafasha kubona certificat nka TOEFL, IELTS, TEF na TEF, ndetse n'izindi zose wakwifuza. Action Driving and Language School, our priority is you. Gana Action nawe ntuce. Uzi ko umuhungu wanjye arava mu mujyi? Reka mbyutse umukozi abe abamwitegura. We za mutafu, we za mutafu, iki kigo ry'iki kizamu wajya ubyuka shaka. Ayé mi, tèmi bá mi, Fúnkẹ́. Bose umbabarire pa, agatotsi kari kanyibye, ariko bose umbabarire, ntushaka unkate n'amezi 2. Jésù. Reka reka reka, ni amezi 5 ndagukura, kubera ko ndabona akazi kakuzanye nakoze. Kora amasuku vuba vuba aka kanya. Igihugu cya bosi kiraje, none umunsi ndarya tu. Jésù. Ndabizi ubu kizanye amafaranga, nanjye ndakora amasuku neza, ko ndabizi ni igikireke ubu kirazana n'imodoka sha. Gira vuba sha, ugabanye ibigambo, gira vuba uzi ukore n'aha ngaha, ugabanye ibigambo. Bose ndi kubona ndi no kurangiza, reka nkore vuba vuba, ndabizi umuhungu wawe aranzanira akantu. Reka buriya bose nubwo baba bameze gutya, buriya ndi n'umwana mwiza, burangiye buriya bose, burangiye buriya no mu mudugudu wa Mugoki burangiye nari umwana mwiza, nubwo navuye mu cyaro nza gukora kano kazi, ariko buriya na mama yarankundaga cyane. Mama yatubwiye turi abana 20, ariko sha ninjye wavuyemo muzima, abandi bose wumva ngo ni ibirara. Gusa nyine bose ujye umemba neza pe. Ngo iwanyu ngo ni wowe muzima? Cyane bose, ngiye muzima. Ah, ubwo hanyuma wameze ute? Si ikigoryi nk'abo? Jésù. Gira vuba sha, ujye no kwitegura mu gikari, hari ibintu byinshi byo gukora. Yego bose, buriya ndabona nanarangije, umuhungu wawe buriya arangurira, ndamuzi uriya bose. Ihute ihute sha, gabanya ibigambo. Ayé mi, tèmi bá mi, Fúnkẹ́. Jésù. Zamu. Karame bose. Nikingurire umuhungu wanjye, ndabona yaje. Bose, ni wa bose wawe uzi she bose? Genda genda sha. Pregnant. Bose ntabwo wagenda ntacyayi rwose, ujye umenya ko abanyonzi twagowe. Uza uruhamo uruhamo, amafaranga humura ndagwa nidutaha. Reka tuvunagurize inyama, nidutaha unyibutse. Serese man, mbega inzara nari ifite, wagira ngo ni rusagayura neza neza. Biriya binyama ndabanza mbivunagure nanjye, si aho mbiboneye. Inyama ko ziharira, ninjya guhaguruka muhira bari bamaye amakuru ko babaza ikimasa. Yo garafure, burya ni wowe. Ni wowe. Yo, nta mutima mubi. Yo, ni wowe we ko wakuze siko? Na za Jorodani imikanda. Ruhamo, ruhamo. Oh. Yo, si Jordan se? Garafure, nizere ko uzanye umufungo kabisa. Umufungo se? Umva, wavuye petit Kigali twarakubiswe. Jya wumva, ahubwo fata bag tugende, tugende, tugende. Ariko mbere yo gufata bag, nizere ko hari inyama, hari Sigaho. inyama. Sigaho, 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 sigaho. Iki? Habe n'indagara batetse. Ndagara? Eh. Utaneze umukarani. Ayé mi tèmi bá mi. Fúnkẹ́. Oya, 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 oya. Papa, ibintu byari amahoro se mwana? Yo, wahora n'icyo papa wanyu aripfuye we. Wari upfuye ute kandi warwaga mu mujyi? To agatuza ahantu ni amagufa, ariko nta kibazo, nawe niteguye kondokera hano. Eba. Wari umeze ute se sha? Ni sawa, ni sawa. None se mwana wawe umuntu mwazanye ni we? Uyu ni umukarani, nako ni umushoferi wanzanye nyine. Ni ikaze bana banjye, hano mwicare mutuze babahe ifunguro. Ebana, nta cyabuze hano iwanjye, nta kibazo. Mwicare, mwicare, nta kibazo. Reka twicare rwose. Mwicare n'umutuzo, n'umutuzo. Nibyo koko. We tafu. Oui. Kiravubuze wakire bano bantu, ndabona bashonje. Ndaje boss. Nabizane. Boss, nari mbitabye. Bazanire za nyama sha, bazanire za nyama. Oya, nibazizane tuzirye, nibazizane rwose. Iyo ngingo, iyo ngingo. Ayé mi tèmi bá mi. Aha, ibyo muvuga ntabwo mubizi. Ahaha, boss, iryo jambo ni wowe urivuze. None ubwo urumva hari undi inyuma cyangwa undimo? Nese boss, uyobewe wuko ku munsi mukuru ku bunani turya indagara? Aho ngaho boss, nakubazaga no kugusebya bivanze. Reka mbaze n'aba ngaba. Ngaho babaze, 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 nta kibazo. Ni kwangirwa muhungu we, mbona yababariye mu mujyi. Ubundi wowe uje kurya aha ngaha, aha haba ikigo, hari roferina? Roka nyimibaye mu niko sha, uracogoza nanjye uzi ko nari iwacu. Ahaha, kuba ari wanyise bivuze ngo sinkubwira ubukwe bwawe. Imbwa niso. Imbwa niso. Sinavugaga wowe, ahubwo navugaga ise w'i Kigali boss. Ariko igihe nicara aha ngaha mwavuze ngo mugiye kuzana inyama, none nta nyama nduzi. Muzi ko ndi umukarani, muri kunyicira akazi, mwamembye nakitahira. Usakumirwa aho kuba wanzanye ubwo burenganzira bwo kunyishyuza nk'uko wishyuza ideni rya keredi we murezi zamu sohora ingegera. Gukora aba boss man ni uku nguku bigenda, umuntu azayakorana n'amafaranga ye man, umuntu ayamwake nta kibazo man. Ugize Imana sha, ntitunagukubise ayo nawe uri kwivugisha n'ikimodoka cyawe tuzakigurisha urujya mani.